Naho ubundi ni umunani, dukeneye gatandatu twebwe. Yego, dutekereza. Nta kibazo dufite, sandani ni sandani, sandani Sekiganda namanuke tumurebe nawe. Baje kwirebera abantu. Iyi ni imikino kandi yazabamara no gukina Ikipe ni iy'amatsinda, ntabwo gukina. Kabisa. Duteze umurenge ku babaye igikombe. Babaye igikombe. Ikibazo APR turi kimwe gusa, dukeneye gukosora mu izamu. Nta muzamu dufite, nta muzamu watugeza mu matsinda. Hari Pierre, hari Rodolphe, hari Ruhamyanyiko, bariya bose nta bazamu, nta muzamu n'umwe watugeza mu matsinda. Twari dufite ikipe nziza, dufite ikipe nziza, niryo nkubwira. Twari dufite umuzamu Paveri, ntabwo ari umuzamu mubi. Urebye baro zose ebyiri yajemo, yakinnye imikino ingahe? Yakinnye mike, ariko urebye y'ingenzi, ariko yayikinnye. Dufite ikipe nziza, ariko aho tugiye kujya gukina dukina umuzamu uri ku rwego rwa Pierre. Urebye baro zagiye ebyiri zose mu izamu zavuyemo igitego. Urebye uriya Onezime wa Polisi yavanyemo baro nyinshuro nk'enye, zose byari kuba ari igitego. Ariko dukeneye umuzamu, dukeneye, niba dushaka kugura umuzamu. Koca nadufashe, hari ubona hano hafi? Umuzamu, abazamu barahari cyane, abazamu bahari benshi cyane. Olivier nta kintu afite, bashaka kuduhora bakamugura bakamuzana, Olivier akadufatira. Shaolin yadufatira no mu muzamu. Shaolin ntabwo arusha Pierre. Shaolin arusha Pierre, aramurusha. Ahubwo uyu munyezamu wavuye muri Gasogi Fasha abanzemo na Suwane, turebe afatanyije na Karema iyo defense ihagaze gute. Defense irakonje, nanjye. Kuki ahora yashoramo Yunusu kandi bakadutsinda bakatwinjiza ibitego? Yabanjemo na Suwane bakareba ibyayo. Yego sha. Nadufashe koca. Uyu mutoza twamuzanye guhindura amateka mu ikipe yacu, urumva neza? Uyu mutoza nagira ahaguruke, niba afite n'imyaka myinshi azana abuzukuru be bayitoze. Twebwe dushaka n'intsinzi, sibyo? Ibintu byo gutoza yicaye, ntabwo azabwira umukinnyi ngo mwumve arimo gusinzira. Ibintu byo gusinzira, twamutangiye, twamushotse. Twebwe niko dukora. Abafana ba APR, twebwe abafana ba APR dukunda ibyishimo, twamenyereye intsinzi, twamenyereye ibyishimo. Tujya kujya muri Champions League, arajya mu Barabu yicara kuri agasinzira. Yanga bizavamo. Reba ruta, reba nuza defense yiwe ukuntu imeze, isinziriye nka we. Reba muri attaque indani ntakirimo, hagati harimo gushwanyuka. Umuzamu. Claude niwe uri kurwana n'imanda, yakinjiramo hagati akajya ahantu hose. Claude niwe mukinnyi dufite wenyine tugenderaho. Uriya baguze mushyashya ninde? Ntabwo mwibuze izina, ninde? Nimero 8. Memeri. Uriya mutipe arajya mu kibuga agasara wenyine, ni ukubera iki? Umuntu utugurira abakinnyi imana Keretse nko mazutu niho. Bamukome gishari ahubwo cyane. Umuntu utugurira abakinnyi akwiye igishari, akwiye igishari. Okay, tubyemere ko iyo ari match amicale, ariko bagomba kutwereka ibyiza nk'abantu bari kwitegura amakipe akomeye. Turi kwitegura amatsinda, turi kwitegura Super Cup, sibyo man? Rayon Sport yarasaze, yazanye abazungu, yazanye abasabirizi bo mu Burayi. Baje kushwana, baje kuturuhukira hose. Yewe, 16 Super Coupe, uno mutoza ndamubwiye ngo ni ubutumwa muhaye. 16 kwanza, yewe, bya Champions League biba bigiye ku ruhande, kuko n'ubundi bajya ngo bagenda bakayiba si bantwara. Turashaka Rayon Sport Super Cup gushwanya. Uyu mutoza amenye ngo dukeneye gutsinda Rayon, natayitsinda sha azahita ashaka ikintu kimucyura iwabo. Babazungu bo ndabicarira. Buriya gushyiramo Yunusu.